jepa papa yapfuye kera ari umusirikare nyene yagwanije igihugu nawe nyene haradi ko hari dufaranga babagenera aba sirikare bafure ku rugamba kumva ngo ngiye ngo mfano ubukagame yakifata akavanga ndafananya gisunguzanye gishe ngo gukobasetsa abantu yaje mu gihugu se kubasetsa cyangwa yaje kubayobora kugira ngo igihugu cyaze gukeneye Burundi umeze ku Rwanda dukeneye abantu atavanga uyu n'umukuru cyangwa uyu n'umuto imana iyo umuperezida utari simati ntabwo uri simati njye ntabwo nakubeshya nimba se umuperezida wifashe ukambwira ngo ngiye ngo ibiryo ndafite ngo ibike byose ikibazo bawumvamo ibiryo birahari ariko njye ndashonje mugabo cya bigira urwitwazo iyo havutse bifu muca ndabifunga bifunze Kagame aracyagomba igihugu umusirikare cyangwa umupolisi agenda mu kabari n'imbura ayo marabu ntabwo bishoboka bivuga ngo ushobora guhura n'umupolisi mu kabari nk'aha ngaha twicaye muri buriya busitani ntegetse imbunda hano cyane ubwo inkwavu icumi ni inote ya sega ukabwiriza umuturage ngo niworore inkwavu niworore inkwavu mu Burundi rero abandi nigira inka munyarwanda uyu mujene murabona ko uyu ni umusore wajya mu gisirikare mu by'ukuri ndayishimiye ubwaherutse kwivugira ngo Urwanda ngo batoza ngo abari mu nkambi zitandukanye ngo bakabakuramo bakabigisha igisirikare abandi bakabigisha kwica ngo ni bakura bamwe muri mwe bari mu nkambi ngo bakabakajya hakurya muri Congo ari bo bavayo ngo bagabe ibitero mu Burundi uko ntengiye kukubaza imbunda surayizi Rwanda kwa Rwanda bose tayari makuru abagiye yamuri nakureba zikira ako ziramunera kuremenya ngo ari danje bazikira umwitozo baza babaza ni hatari yo twahunze turi benshi cyane mwari benshi kandi bamwe n'abana batazi ibya politike batazi ibiva niyo bijya yego deja ngihagara barabona ko ndi umusore yojya no mu gisirikare yenda n'urugero ubu se bavuga ko mvuye mu nkambi abantu bose abantu babazi ko umuntu aba mu nkambi abayeho nabi asa nabi niba mubwira ngo nyine nimba ubwo bushobozi butabufite murabura iki ngo mubugire namwe mwambare visiti Burundi muheza Arsenal namwe zibabamaritse bihe byiza umugore wa mwiza kuri mwebwe mwese dukomeje kubana mu biganiro byacu muri story zacu mu makuru mu buhamya na gahunda zitandukanye reka nizere ko umwamaze no gukora subscribe bityo ibiganiro mbategurira byose bikaba bikomeza kugenda bibagiraho mbere y'abandi tuganira mu nkuru zitandukanye ariko ngira gutya nkagenda ntemera hirya no hino kuri terenganira n'abantu batandukanye twakomeje kumva iby'i Burundi twumva abarundi tuvugana n'abarundi ndetse tuvuga ku nkuru z'i Burundi turebe uko bigiye bimeze harabagiye bambwira ati rugamba naha ntabwo byoroshye abandi batihoye muratubeshyera uyu munsi rero ndavuze nti reka ngerageze ndebe niba hari umurundi nabona ku butaka bw'u Rwanda ndetse ufite aho uhuriye n'ariya mateka y'i Burundi ndetse n'ibyavuye i Burundi tuganire ho gato twumve uko gahunda zaba zimeze muraza kwihanganira abashusho mufatishije ku mugoroba ntabwo byoroshye ariko uko biremeze byose turagerageza tuganire ku buryo hari donida ibuze kumva tubwire ingene bimeze nyine muri gahunda ukomera cyane wiriwe uratwibwira Revis. Uri hano Kigali mu Rwanda. Yego. Revis wageze mu Rwanda. Demirikenze. Ubu nawe waje wunze muri Of course. Ariko hari abantu ngira ngo Revis ufite imyaka utinya kuyivuga? Okay, niba udatinya kuyivuga kugira ngo tuze kujyana mu mibare nifuje ko abantu badukurikiye bakurikiye mu Habura TV bumva akantu ku kandi mu byo nifuje ko tuganira. Uri umujene ukiri muto. Ufite imyaka ingahe? 24. Hashize imyaka 14. Yego. Bivuze ngo waje ufite imyaka 10. Yego. Nono ugiriye imyaka 24. Ngera kuko ubona ngo kuri sinyarwanda amaze kukimenya. Ikinyarwanda amaze kukimenya. None se mwana hari abantu bumva ibintu byabaye i Burundi bakagira ngo ni ukwanga u Burundi. Reka duhere Kigali uko mufashwe uko mubana n'abanyarwanda, abakobwa b'abanyarwanda, abahungu b'abanyarwanda munganya imyaka mu Rwanda. Ugiye nko gusobanurira umurundi ubabona wumva ngo muri Kigali. Ejo muri president wanyu wumvise ko yavuze ngo abantu muri mu Rwanda nimwe muboshye. Ubu nimwe mubabaye ku isi. Ndabarundi ngo nibo bishinye ngo nende nta dufite byangombwa bitwemera gutembera igihugu uko dushaka. Ntabwo tubabaye. Oya wabanza ukabwira abantu nti muhezwe se wende nk'ubu twaba twicaranye nka. Ntabwo duhezwa gutya. Wende nkaba navuga ati impunzi se ubu twicaranye hamwe mu busitani. Oya kandi itegeko riturengera twese ari rimwe. Kagame itegeko ashizeho mu Rwanda cyangwa se mu gihugu cye ntabwo yemerewe guhohotera umuntu yaje gusanga. Nta muntu ugihobwa ko ari umurundi waje. Oya kandi impunzi ariyo mpamvu nyabaye agaciro bakayita n'iryo zina ry'impunzi. Ese umuntu yagungiraho kanamubangamira? Ntabwo bishoboka. Yaba tubangamira tuba turi mu Burundi ubu ngubu yaratwiruka ati musore mugihugu cyanyu yego none iyo wumvise nk'ariya magambo ndayishimiye avuga ati abarundi mwagiye mu Rwanda nimwe mbohe nimwe mubabaye ati de Burundi ne deni biriya wowe ubyakira ute nk'umuntu wavuyeyo kiriya gihe ukaba uri umusore gakanya wawe cyewe
buri umuntu wese afite mind ziyo kugitike ntago ntago buri umuntu afite ubwenge cyangwa se agize ajujuse mu mutwe twebwe ntago watubwira ngo ngabari mu nkamirwe mu babayenga bahondira mu babaye mu mataye igihugu cyanyu tubabaye twabivuga nese cyaka mu habi bashizeho liberty kuvuga ngo nimba ushaka guhunguka ka uhunguka yego kugiti cyawe nese abari si benshi kuruta abatashe yego none kugiye badahunguka yego Ako rakano kagira gatese ko mu mwanga gutaha kandi abandi badashye. Uko mwikundiye mu Rwanda nuko hari ibibazo mu kibone Burundi. Nyene ntago ibibazo byabura. Yego. Ibibazo byo biracyahari kuberako yababidahari ako dukunda igihugu cyacu rega. Ntabwo nyanga igihugu cye. Uha nubwo waba warahunze gute ariko igihugu cyawe kibone igihugu cyawe. Ko byagenda kose. Ndabize hari ejo bundi giye tugeze guhura nambaye na visite Burundi yego. Ugwambaye visite. Yego. Mu byo ndi so visite Burundi. Nitwe nago twaga igihugu ubwo twanka. Bakiyoboye n'imitwe ya n'uburyo bubatekereza ntabwo twebwe nese nimba uyoboye igihugu agomba kuvuga ngo ngewe nzashyira itegeko nshaka gucya na gutya tugiye ntagimiranyeho n'abaturage bayoboye nse nta kibazo kibirimo waje uri umwana ariko ntabwo uri muto yumva banije kukubaza akantu abadukurikiye muze kwihangana nkabuje kugira ngo wende duce nk'amazi imwe n'umwe mu barundi bake tuganire ndagerageza gushakisha n'abandi aho bizakunda ikintu kirundo bwo kwiburundi kimeze utubwize kirahari kandi kiranakomeye cyane yego uburyo babwira bati kuburyo igihugu wenda se je arabantu benshi ashaka kunyumva ku kundi kuntu ariko mbanje kwisegura kugira ngo abantu bumve reality yanyu yego ni kuvuga ngo igihugu cy'u Burundi kirashaka kiba gishaka kuyoborwa n'ubwoko bumwe gusa kandi ibyo bintu nta umuntu wese afite liberty yo kuyobora igihugu bivanye nuko abantu bamutoye cyangwa se nubwo ingenzi afite gukuyobora icyo gihugu nyine cyangwa se yabanabarizwa muri ubwo bwoko ariko akaba umuyobozi w'abene igihugu bose yego ntatoranye ariko indagamuntu z'i Burundi naho bakuyemo ibyo kuvuga ngo uyu ni umuntu umututsi umutwa byibaguye nje nimayiruka kera ko icyo nzi cyo ntasha sense nge uko mpazi kubera ko nimba umuntu ari Burundi umuhamagara ngo atimeze bite nje nko bavye banje bayi Burundi yego bavye banje bayi Burundi kuvuga ngo je papa yapfuye kera ari umusirikare nyene yagwanije igihugu nawe nyene haradura ko hari dufaranga babagenera yego sirikare afiye ku rugamba kumva akunda cyeka ubu ngubu ntayo bakiba kandi papa yari yarahunze arongera arahunguka mu Burundi akunda cyeka ubu ntayo bakiba dada wumvuga papa ni data wacu niwe wandeze umukuru wa papa ariko nta gihe ntayo bakiba yari umusoda ku gisoda cya nkuru cya Petero Nkurunziza imbere yaho kuko je papa yapfuye afite imyaka ibiri urumva ko acaye intwaro nyinshi aciye haba perezida benshi ba domisiyo bose baje ariko urumva rero je nakubwira ibyo by'ubwoko bibayo bibayo iyo ugereranyije rero no mu Rwanda abajenesi y'umutere ntutinye wenda ngo nuko uri mu Rwanda ntutinye ntabwo menya kubera ko je nakubwira ngo nk'ubu twakicara no kuvuga ngo ni iki oya mu Rwanda hari ibyo bone oya hari uwo wari wicara mu gahunda oya never ntabwo bishoboka ubibona utere rero uyibona se mu Rwanda utembera ahantu batakubwira ngo uriya ni umututsi uriya ni umuhutu nyine wigendera abantu ariko nicyo gihugu tuba dukeneye ariko dukeneye u Rwanda cyangwa dukeneye Burundi bumeze ku Rwanda dukeneye abantu batavuga ngo uyu ni mukuru cyangwa uyu ni muto dukeneye abantu igihugu iki kiyobora kiyobora nyine ku buryo umbwiye ngo turashwanye ngo acumbwira ngo wange ugenda ngo amahutu cyangwa ibiki n'ibiki oya dukeneye ariko igihugu gihana kitarebye ngo uyu ninde cyangwa uyu ninde Perezida Evariste Ndayishimiye yagiye hongo abarundi benshi ndetse n'abari bari mu buhungiro hirya no hino baragira ati "Bino none ubwo ari umusoda bigiye kugenda neza ni iki cyagutunguye rero urebye biri kubi Burundi" Ndabisaba twavuga ko kirabura tubugije kuri wenda tari kuvanga turarengera tugiye mu bintu by'ukuri byatowe n'abaturage sinzi buryo je nyine hari abantu benshi bashobora kuba batabanyumva ku muntu umenga n'umusazi yatowe Perezida Nkurunziza ntibatangaje ngo yishwe ngo na corona nako yego igihugu tumva ngo byabaye wumva diru yarangiye wumva wumva wambwira gute nyine ni kwa kuntu umbwira ngo we nimba ugiye ku gihugu ntagutoye nkaba ntakwishimiye sitayari se guhita ndebe iyo njya guhungira none se no kuba wino kurira mu gihugu ntakwishimiye ukuri kwa nyako uno mujene ntazi kugira abamutera amabuye ni umwe mu bajene narobanuye nyine cyangwa nabashe gushyikira turaganira ariko turaze kugendera ku mibare n'ibimenyetso n'ubundi Bujumbura aka kanya murabizi iki u Burundi kiri mu bihugu buriya kiri mu bihugu bitatu bikennye muri Afurika rero nayishimiye bavuga yuko ngo redeni njye ndeba bara no kuba uri umuperezida bisanzwe uri smart uri smart cyane witandukanye n'abandi mudahuje igitugu cyangwa se ubuyobozi sibyo niyo wifata ukavuga ngo jewe sinshonje ngo muri depot d'office ubifise n'umuturage wabifise yavuze ko muri depot afite icyo afite indya nta kibazo kibirimo uritura ukavuga ngo ndabifurije umwaka ngo 2025 twawugezemo twawugezemo niho mana kibazo kirimo abari makabuzo kakomeye cyane ese ubwo wumva uri smart gute mbese ugira ngo uri impamvu u Rwanda rwateye imbere
bwabewe n'umugabo uri smart uzi bya ibya rimwe bya kora ibyazi bya byo bintu byose birimo hano sibyo impavuga no ragwatembere inkunga ziraza n'ese burundi barabuha inkunga bene kuzigena bene kuzi kontrola ngo barebe cyo bazimarisha ngo zibyara undi musaruro niwo wahita bazikenyera ni byashoboka n'ese umbwiye ngo ufite ibiryo giye ntabyo mfite kandi uri perezida ari ugomba kumenya ko nariye cyangwa se nk'umuturage uri mu gihugu yoboye meze neza ugacuba ngo ufite ibyo ntabyo mfite ngo ntacyo bazikirimo ibyo Kagame yabivuga oya byagorana Kagame yagiye akaba ngo giye mfite ibiryo ngo nimushake mucyo neza ibyo yabihanganira ibiciro byadutse yabivuga urumva rero muri Kigali muri benshi waje uhitira mu nkambi nawe je naciye mu nkambi ya Gashora mfite nkambi gashora tujya direct imahamu hanyuma nk'abajene muba muri rero urabona umutwe bita Red Tabara urabuze Red Tabara urayizi cyangwa urayumva ndayumva nabo ntangira gufatanya cyane ariko nari umwana muto ntabwo igihe barabimenye ariko maze kuba umusore yego Nagira ngo cyane kiganiro turi kugirana kize kugira abantu benshi baza kubyumva muri ubwo buryo bano mudukurikiye bano mukurikira Muhabura TV twagiye tuganira mu bihe bitandukanye tunaganira ibintu bitandukanye uyu mujene murabona ko ni umusore wagiye mu gisirikare mu byukuri ndayishimiye ubwaherezo kwivugira ngo urwanda ngo batoza ngo abari mu nkambi zitandukanye ngo bakabakuramo bakabigisha igisirikare abandi bakabigisha kwica ngo ni bakura bamwe muri mwe bari mu nkambi ngo bakabakajya hakurya muri Kongo ari bo bavuye ngo bagabe ibitero mu Burundi uko ntengiye kukubaza imbunda surayizi nahe benyane reka ntayo nze kuko iyo nza no kuyimera kuri papa kandi yapfuye nyiri muto iyo wumvise umukuru w'igihugu gusa ari kuvuga ibintu nka biriya kandi uri umwe n'igihugu uyu mu president ari smart ntabwo uri smart njye ntabwo nakubeshya nimba se mu president wifashe ukambwira ngo njye ngo ibyo ndafite ngo ibice byose ikibazo bagomba ngo ibiryo birahari ariko njye ndashonje kandi ni unyoboye ni ugomba kumenya ko nariye cyangwa se mu gihugu cyawe ukomeze nimba ntari ese mvuga nta kibazo kibirimo ni ikibazo gikomeye gikomeye cyane ese buriya umubare w'impunzi zaba zikiri nta ntabwo wayimenya kuko bagenda batanga ibyiciro ariko icyo nzi twahunze turi benshi cyane mwari benshi kandi bamwe n'abana batazi ibya politike batazi ibiva n'iyo bijya twahunze turi abana n'ubu ngubu wewe nagiye sinakoresha ibya politike ntabwo mba mbizi gusa bijyanye n'ibintu njya ngenda mbona ku ma TikTok ku ma YouTube ku byavuga ku gihugu kandi avuga ati nimba koko ibintu ukumva urumva ubwiye ngo umuperezida ukambwira ngo nguzanye ngo ngiye ngo mfano ubu Kagame akifata akava ngo ndafananya gusa nguzanye igishe ngo ngugu guko basetse abantu yaje mu gihugu se kubasetsa cyangwa yaje kubayobora kugira ngo igihugu kitere imbere ubwiye ngo ngiye ngo umutima ngo ndagufana ngo nguzanyishe kugira ngo mbere ejo bundi yabwiye abantu ko mugomba kujya bakubura imyanda ngo bajye kuyigurisha n'ibindi nk'ibyo imyanda akaba ariyo bagurisha ngo bakayiga igisiporuta mu gihugu ikajya hanze turi kuganira nk'umurundi uri naha umaze imyaka 14 yose uri mu buhungiro urumva n'icyo kibazo nari nkiko bo impamvu nari mubaje icyo kibazo muze kumva ntabwo uri gushaka kwinjiza uno mujene muri politiki kandi narabonye abantu benshi muyitinya abantu benshi baranayitinya mvuga ibyo mba nabonye kandi icyo kintu nari nkubajije kiri buze ko abashaka kubyumva ariko urabonera umujene imyaka yanjye inyemera gushishoza yego ikwemera gushishoza mu Rwanda bugeze byo mu mashuri yaho cyangwa warabyihoreye waravuze ati warize muri societe I Kigali muba mufashwe gute neza cyane impamvu tuba dufashwe neza cyane ntabwo njyewe nk'umunyarwanda waza ngo unyiyenzeho urebye nabi ni nawe bahana cyane kurusha uko njye bampana ngira ngo byo ni ukuri yego rero ko hano nta hano perezida Kagame itegeko ryiwe ngiye mfite n'icyangombwa kinyemera gutembera uko nshaka mu gihugu nkava no mu nkambi nkazi Kigali dore ko ari naho natuye ngiye mu nkambi njyayo gakegashoboka ntibaze bibaye urumva rero yaba tudisanzura mu gihugu ntabwo bakaduha liberte yo gutembera mu gihugu buryo gusa bakubwira ati wewe ubwo ni ukuba mu nkambi gusa ako Kagame avuga ati nimba ushonje uri mu nkambi vayo ujye mu giturage ushakishe nimba uhinga uhinge nimba umwuga wose ufite uzi Kigali ukora ese wumva gute ubwo wambwira gute ngo ntahe muhira njya gukoresha byagorana ntabwo byashoboka ngeje ko nkanjye umwe nibeshe nkaturumbuka nkagenda ngo ngeze no ku mupaka tayari nese ubwo bavuga ko mvuye ku Rwanda n'u Burundi ufite amakimbirane bavuga ko mvuye ni ukuvuga ko uvuye muri Redi Tabara tayari ubu kaba kabaye bivuze rero no kuba mwikandagira kuko uba mwataha ni ugutinya ko bagiriza igihugu cyose birimo nta muntu ugatwi ntabwo twagwa igihugu cyacu igihugu ntabwo wacyanga igihe ntabwo nakora igihugu cyanjye barutse ahubwo abakiyoboye niyo mbabona amenga sinzi ibintu bivangavanze kandi ikibi cyabona guha bashaka kwiga ngo wigire mani
nta muntu umba bahakiga nimba ubona ubujye abandi bayobozi bayobora igihugu kigatera imbere ibintu bikagenda neza kutitigira kandi abaperezida ngo uyobore nk'uko nawe bayoboye biranga bikakomeza bikagorana kubera iki ngashaka kwingo twe dufite umuco ngo bikingo ngo tubizibande ku muco wibande ariko unawuteza imbere arashaka ko mwongera mu kanacura yo niyumvaga ari kubivuga duco rishye ibyuma n'amasuka n'imiwa bize n'ibisanzwe bihari ubucuzi bukagaruka ngo ejo ariko yari ari ku wa gatanu mutagatifu yari agiye mu muhanda yikoreye imisaraba nyine ngo ni umunsi wo kwibaza nka Yesu nta kibazo nyine uri kubyumva mbese ubu wabona Kagame arimo aratembera imisaraba mu muhanda uvugisha ukuri ariko wenda nuko ndeshe ntasenga se arasenga hehe izi gisenzi ajya mu rusengero ajya mu rusengero uwo muntu arimo arakurana n'imisaraba mu muhanda perezida muzima uri sumati ufite ubwenge byagoranye Yeah, so guys umwe mudukurikiye ndagira mbanze mbabwire abantu mukurikiye kino kiganiro uyu numwe mu barundi bari mu Rwanda baje mu Rwanda ndakomeza kugerageza wena ngende ndeba nabandi babahotse bashobora kuba batunyuka kugira icyo batubwira uko bamerewe mu Rwanda uko baje n'icyo batekereza kuko bataha bamwe bana natashye nituza kugaruka uko uno muje nabona ibiri Burundi ntagire ntibazi kugira bashaka kumutera amabuye cyangwa se kumva ko nabanje kuzinya kamera ngo mubwire ngo tuvugire gutya reka mbanze mwira abantu nabiseguye kuko ibiri akomeye noneho nagugiye nago nzi politique sinani ibyo nzi giye gusa mvuga ibintu mba nabo kumbuga kuko ngiye umbwiye ngo uranyifuriza umwaka wa 2025 uri umu president ufite ayo mashuri nkuko bavuga ngo warize ukaba ngo unyifuriza umwaka wa 2025 utarawugeramo utangira gutekereza ibintu bitandukanye irabaho ubwo se urawo nyifuriza urazi ko nzawugeramo singukoresha wenda penalite ntuvuga se wenda nsubiye Burundi bazamesa bazambugutira ibyavana amakosa nakoze ubu ngubu ugiye ushobora kugenda nimba navuye ngo ndifite imyaka 10 cyangwa 12 sibyo bahanze ndi umupeti ngawe nsise ubwana yego njye ngihagara barabona ko ndi umusore yoje no mu gisekere yenda n'urugero ubu se bavuga ko mvuye kuse wa mugana mu nkamba abantu bose abantu babazi ko umuntu aba mu nkambi abayeho nabi asa nabi ntabuze banyina bafite ubu bombona ngiye ni fresheri n'iki niswaga akavuga ko uyu muntu yaba mu bana nubwo ati wajya hoya tubwire ni baho uyu muntu yagarura yabagaburirwa na leta y'u Rwanda yemera mu bitozi bikini biki ariko uzi ko wa mugani mwana mufite n'ingorane wa mugani nkanjye noneho njye mbanga nkanjye mbana nabyo n'umusirikare papa yari umusirikare yego urumva ko nawe ibaze nyine ibyo bintu wumvise ko nagiye mu bundi bwa ko nagiye gukora iki yego uzi ko ari byo nuko usubira ati ko musa neza kuruta bari hano mu gihugu ati none hari turi buze kumva gute yuko ibintu bita bika bigaba byahita bigizwe cyane rwose ntago bisho ku buryo gye n'umwe n'ubwo navuga ngo ngiye Burundi naca mu zindi nzira nkagiye Bujumbura mu mugira ngo najya muri kavukire iwacu muri kavukire ushobora kugorana se sukumbo na wameruka ndu mupeti ngwa mupeti yagaruza kwa mudugudu kwande kwande bose tayari makuru abagiye yamane nakure bazikira akuzira mu nera kuri menyengo ari danje wazikira umwitozo baza babaze hani hatari none se okay guys abajye mu mbonera kuri n'abantu bameze gute Burundi buriye ni bandi n'abameze gute sinakubwira ngo kimwe nkinge nakuba kare nkimbura mukora icyo mbona ngo nabari muntu ngo ni urubyiruko rwa ari mu bwambwe SNDDFDD none ejo bundi hari nabonye bane ngo ni ibishwe by'impone cyo sinani ibyo je navuye nzimbonera kore gusa ngo zirakubita ziriya ewana bagusanze mu nzu kaba kakubanye kandi wese none wifatwa imbonera kuri ikazi kagukubita umusirikare se umupolisi nta mbunda agi mwakaba afite ububasha bwo gukomeza nimba afite inkoni cyangwa igipanga ubwo nyine nuko nyine nyine wumva gute nene nagutema rya tarara fungo nawe umukoraho bamushaka yiki izi kibazo nubwo uri gurengero ntago bakuba ari bizaba gushaka yigeze kuko abandi bagikomeza gutya TikTok arenze nago hari ari abara kugusubira kubera ko ubuzima bwabo babugoye biba bigoye noneho uri umuhungu wabigoye cyane yitwa ikindi kintu uri umuhungu rero nube n'umukobwa wenda yahagishisha akabeshya beshya ubu nkanjye nabeshya ngo iki nkire ngo mpaka w'u Rwanda ngo ninjiye Burundi nabeshya ngo iki wowe bishobora kugorana njye ndavuga ngo narwo natatera intambwe zita esheshatu ngera iwacu kavukire ntabwo byashoboka tayari njye ndaje ko jamba abo ntabwo mbizi hari urubyiruko ntabwo ngo ugiye sukwanga igihugu nabaza kubyimba byimba sukwanga igihugu cyangwa ntabwo uruva ngwanze igihugu gikunda kubona ngo ugate njye ni nange nkunda kwambara umupira visit Burundi hano mu Rwanda urumwe wano bacyo bambara visit Burundi uri mu Rwanda iyo wamba okay fresh tukira tuhatindi wabonye ibintu niba nabyita saga sinzi ukuntu nabivuga wabonye saga yabayeje ubundi abarundi bambara visit Rwanda muri bare muri mu mukino wa basketball warabyumvise yego biriya bintu wabifashe gute wowe gukora iki gute
good urifata ukambara visit Rwanda sibyo uri umurundi kandi nawe urabizi ko ufite visit Burundi nyine sinzi nge nabonye umupira ndabambara nabonye banabyabamaza mu birori njya mbona mu Burundi uramagura afata ukabamaza visit Rwanda visit Burundi yakunariye kwamamaza ngo bikumara ibiki nese ngewe ntago njya mbogamanga mbaganira ku gihugu cyangwa ikindi urambara visit Rwanda uri mu Burundi nawe ufite visit Burundi uyambaye none ahantu we byina muri public abantu bashaka kubona bakavuga ati babantu nabo batangiye kugira uciye wambara visit Rwanda none babatekereje nabari hari ariko yari gahunda yishyira hamwe ry'abari bateguye iriya mikino kuki se batazi kubona visit Burundi uyu bushobozi burundi niba arawugira bwo kubitunganya niba mwambwira ngo nyene nimba ubwo bushobozi butabufite muraburi iki ngo mubugire namwe mwambare visit Burundi muheza Arsenal namwe zibabamaritse mwambwira ngo hano dufite umutamu uri smart ufite ubwenge mwambwira ufite izi byo akora bivuze ngo ubwo aho kugira ngo abarundi birukankire kurwanya visit Rwanda bakabaye bahirimbana bakavuga ati natwe dufite visit Burundi tubigenze uko byagenze umuziki mu Rwanda kugira ngo irukane abaganda byagenze gute babanje kuzamura nyine bagukira kuri afashe umuziki wabara ukunda nyine kandi sha Burundi bwari bumeze neza no ku muziki none reba Burundi nje bwari bwarafashe Rwanda bwarafashe nk'uko nka bita eh ku muziki ku muziki ubu none namafuso ko barasibye nta manzi Burundi baze gutaramira Kigali n'ese nta kibazo yumva mu nyine no bavi Kigali kaje Burundi byagorana kandi byari bitangiye kubona neza bira kandi bimeze neza man igihugu kishobora gutera imbere biciye mu muziki Sijuwa na kagame niya bita anjina ni wasige wafata wa Nigeria wa kawazana na mbwana muri biki harina no bari abaravuzwa n'iki se baravuzwa iki ubona ari iki rero ndayishimiye ari guhemukira ku Barundi ukurikije uko ubaye Kigali uragize uti ngiye njya mu gihugu kimeze neza hari kindi se ari kubahemukira mu kuri mu gihugu kimeze neza kandi bo shangwa afite ibyo kurya n'ibyo kunywa bari kurya ngara hazi abandi barashonje speech zakunda kugaruka ku biryo cyane yifata mu kwambwa ngo mwororo inkwavu inkwavu ako nabonye bazimoshyira no muri stade mbize inkwavu ubutunze nk'inkwavu munane ubu ugwaye wajya kwa muganga ukazigusha bakakuvura nanda tagisirimo yakugeze yo bibaye ngombwa uvugishije ukuri hari inkwavu igura ngaha sinaruta kare aho mwe cyo cyabitanga nene ubwo inkwavu 10 ni no cyose nene ubwo ukabwiriza umuturage ngo tunga ngo ni worori inkwavu ni worori inkwavu mu Burundi re abandi nigira inka mu Nyarwanda bye urundi nigira inkwavu cyangwa gira ikibwana nigira inkwavu mu Burundi nigira inkwavu ariko buri video kandi wabonye narega foto muri tukubona bari gusharinga gira inka ese ni kuvanga ngo Burundi ngo nuko ngo nuko badafite ubukungu ese Tanganyika barase ubukungu cyane nta birombe bafite ariko yaravuze ko buri ngo gufunga imikeke n'indagara ibi nyine ibintu bizakomera nyine abanyarwanda bazasigara babayeho nabi ubuse ko yabifunze ashize igihe kingana gute kwafunze umupaka washize igihe kingana gute mu Rwanda ntabyo barya se cyangwa se batabiriye ntabwo barya ibindi kuva ku itariki ya 11 z'ukwa umukeke se batunga umunyarwanda imikeke ngo buriya twa Rwanda igikuba cyaracitse ahubwo se kuki atabikoze mbere bacyumvikane mu Rwanda kugira ngo wenda iyo mikeke yatazera mu Rwanda amafaranga aboneka igihugu gitera imbere mugaba cyabigira urwitwazo igihavutse bifu muca nabifunga ubifunze Kagame na cyahombo nta cyahombo uri umujene ufite n'abandi bajene muhura b'abarundi b'abasore intombero yanyu se ni iyihe mweze muravuga ati gusubira hari ibintu bikimeze kuriya se nibikomeza kuriya Gutiza gumeza mutube mu munzi nkuko bisanzwe nitugire ku buntu wenda hagira ibihinduka ese rivuga ati abantu niyo ku tubambusa nimba ibyo bihugu bihora mu ntambara ni byinshi cyangwa kuza n'izindi munzi akavuga ati ubwiza rizi hareka tuzimure awamen simbuze ngiye muri Amerika n'abantu byose ako njye yagiye mba nibaza kuri ya mpeza nawe rimwe na rimwe mba namenga hari ubwenge neze twebwe yatugire neza tukiyambukira gushaka gute nategura igihugu yarakigira igihugu kizima Nanze kujya mu gihugu gifite kirimo umucaba. Ntabwo bishobora. Ntabwo ngiye nzajya mu gihugu bishwara nka cyanzana mu kwangu. Ntabwo nzajya mu gihugu tugirana BF gatuteragira nade nka pfira rimwe n'umujyango. Ntabwo ndagira igihugu umusirikare cyangwa umupolisi agenda mu kabari n'imbura ya marango. Ntabwo bishobora. Uvuga ngo ushogura n'umupolisi mu kabari nk'aha ngaha twicaye muri buri busitani. Nigeze imbunda hano. Cyane. Kandi ngiye sinzajya mu gihugu. Umustari nka wenda n'urugero wenda reka nifate nkanje ngiye gutegura igitaramo itengera fati igipolisi cy'igihugu ngo n'ucunge atari mu gwego rw'igihugu uvuga ati ngo ni umutekano w'igihugu turimo turarinda wowe wajya gushutira umupolisi uri umuntu usanzwe ngo n'ucunge ngo ngo ugasanga hano igipolisi cyapanuye kirazengereza icyakaba kirimo kirarinda igihugu cyaje kwirindira umustari kanikomereze nitayere mwara ngiyewe igihugu gusa kinagura ngo ntago Jena ko navuga ngo urambereza bacu ni gisabwa.
mu gihe ukimbwira ngo ngende afise ibiryo umuturage atabye afise nta perezida ndakubonana mu gihe ukimbwira ngo wazanyigishije gukina komedi niwe waje gukina komedi cyangwa waje gukubera igihugu namboye inaha mufite akababaro kisi ugereranyije uko mwamenyeganishijwe mu gihugu niga twe n'akababaro dufite aho dufite ni uko wenda twataye ibyacu bariya tutazi ngo dushobora gutaha tubisanga nkanjye wenda ngenda nzatambiza kuko abandi baracyariyo barabireba ariko hari nk'uwo wavuyeyo adateganya gusubira inzu iwe iri hariya amasambu yiwe ari hariya noneho ugira ngo mu myaka ingahe azayasanga bizagorana waguha amahirwe yo guhorana ndayishimiye perezida Evariste w'igihugu cy'u Burundi n'umugore we abonye ari umubyeyi ukunda no gutembera mu baturage bishoboka ko hari ajya yumva n'abaturage batega n'amatwi waguha amahirwe yo kubakwicaza imbere hariya ati tugiye kuganira utubwire ibyifuzo byawe wimari uhambura umutima nige nabwo perezida w'igihugu namubwira ati dufashe igihugu gitera imbere sibyo dufashe urumva uraruka amahembe nkubwira n'ikindi kintu bari ngo twangaga ku nziza yari umugabo Mwese chako jena navutse nigira kubuntu umubyeyi yabyarira kubuntu bihumva wivuriza kubuntu byo nkuriza tatukure nibiki gitari yakose n'abarundi ntibashima rero ngusha mujya ngo mutera amabuye ngo ubura byishu ubirishu eh ubiga wishu ndumva nacyo bazi kibirimo mvuga ngo giye mu president amugati twebwe turakeneye igihugu umunyamahanga azaza kipfuza umuntu wese azaza akavuga ati nabonye igihugu cya fresh class nabonye ahantu njyama nkasinzira nkasura uko nshaka nta wumpagarara hejuru kiri cyo gihugu cyo kirugera mu bwiza none uko babashinja yuko s'u Rwanda ngo rubatoze igisirikare n'ibindi nk'ibyo ndabona uri umujene w'umugirigiri niba nta n'umuntu uri ahura nawe ngo kubwira tubaje tukabikwereka ahantu wiga igisoda watubwiye ko nta nawe urabona imbunda ngo ukore wumve niba nshaka ariko njye ntabwo nafata imbunda ntabwo naba umusirikare nari nzi ko babateranyije wenda muri nk'umubare runaka bakavuga ati nimuze tujye mu makosi ntizimpaye ku mbaraga ariko mbwiye ngo ngwino ngo ujye kurwana na gutya no abantu baragira ngo nibagwane nibagifata nzataha abantu baragira ngo nibagifata mbyihoga byihorere abantu baragira ngo uri ikigwari rero nta kibazo se ubugwari bwanjye mbufite nta kibazo rwose ntagisigaye najyamo atari iki gihugu cyanjye icya kabiri nshaka kukubaza nk'umuturage umaze igihe inaha imyaka icumi bari myinshi bro bari myinshi kabisa byanga bikunda aba banyarwanda ubona bameze gutya mu banyi gutya mu musangira batazi nguri icyuri iki bakubaze nguri icyuri mwe ni cyuteye urwo ko bashinzwe ko ari indyarya ndetse n'abayobozi bari hakurya banyu bagiye bumvikana mu ma speech atandukanye ati abanyarwanda ni indyarya ati nibikenye kubana nabo ubuhamya watanga ni byo koko se koko turu abanyarwanda si indyarya ziba zibihishaho bababeshya babereka ko ntari umunyarwanda impamvu akubera indyarya njye ntabwo njya mbeshya impamvu umunyarwanda abe indyarya abe indyarya mu nyungu ze kumva mu nyungu ze agomba kuba indyarya kandi ntabwo wowe agomba kubimubuza ni ku ngufu se ngari cyo kuba indyarya urabimukuramo ntabwo bishoboka iyo umunyarwanda akubwira ati njyewe ntabwo nzaba wicyo ushaka kumva ahubwo ugenda abicyone ndanakigwije ko ndi cyo ahubwo wewe niyo mpamvu akubwira ngo u Rwanda umutekano wawe uhari ni uko nyine ari indyarya u Rwanda mpamvu bafite umutekano kazi ndoko ari indyarya ubu nkaho dushobora kuba turi kuganira ntazi ngo uri igiki ariko i Burundi ndatamwambitse ngo amapete ngo agende ameze gutya ndakubonye iyo afite ayo mapete hari icyo twavugana bivuze ngo mu Rwanda ushobora kuba wicaranye n'umuntu uzi ngo ni yego uzi ko ari mugenzi wawe ugasangira icupa ye ukarogotwa ibyo uvuga byo niba mu Rwanda wabwira ati n'igikuta kiravuga igikuta kiravuga sineho mu munyarwanda ntabwo nari kose bafite wowe se wabaye indyarya bivuze ngo ubwo buryarya bw'abanyarwanda badushinja we bufite akamaro ubu indyarya ariko ibintu bigenda none nawe nabe indyarya igihugu gitera imbere ureka nange ko mbikuriye nkaba nzanze bikomeye nk'ubu bakaba bakunumye nyine niyo mpamvu ngo umunyarwanda warakureba kandi ukabona yambaye n'imyenda wambaye nambaye ikabutura abantu muri kuriye abantu bazi ko urugamba nambaye agakabutura n'agapizza bakareba uko wambaye uko umeze bakagira ngo ni bwa rubere agera nabo njya mbona b'abasazi bigize abasazi ku ngufu ariko bijya guhinduka ubonye neza agize gutya kuri ko umumotari wa hano Kigali umumotari wonyine muragenda nuko akomeje kujyana no ku gipolisi yo wakoze ikosa nimba mu Rwanda bakubwira ngo wewe n'ubu n'umuntu akoze ikosa nk'umuturage yego uyu muturage nyine koresha umwanya
ariko hari ya nimba ngenda kubonye Burundi ngo wamutemye ica wishishike uri no aba abantu kino kintu uno muhungu ababwiye reka nkibasobanurije ni umurundi nyine uvuga mu kirundi cyangwa uvuze ibintu mu mazina ngireka mabwire nk'umunyarwanda none wari nuvuga ngo abanyarwanda urumva ikintu ababwiye kirasa naho gihuriye n'ubutese cyangwa se ubumaneko muze kubyumva neza nimuze kugoroka inyito ndetse na nisigwe ngo muze kwirinda gutera amabuye uno mwana w'umuhungu kiri mutoya yababwiye ati sinzi bya politiki sinayikunda zina naba n'umuzirikari ariko yababwiye ariteye nkuri mu Rwanda ati ushobora kuba uri kumwe n'umumotari ukajya kubona ukabona guhingukanye kuri polisi kandi ibi navuze ntabeshye ni ukuvuga ngo umumotari uri mu kazi ke ka kimotari ushobora gukora ikosa atitwaje ko atari umupolisi cyangwa umusirikari cyangwa n'urundi rwego waka kuri potingi iyo rero birahurira nuko umunyarwanda wese yumva mu yuko yakora akazi cyo cyareka kugira umutekano gutenye nimba no mu motari wenyine yagutwara uwavuga ijambo rimwe gatavuga ati twagiye no ku gipolisi vaba niho birangira buri muntu wese buri muntu amwikanzemo mane wowe umuntu arambugira ngo afite amapeti nimenya ko yafite se bwo nakaba nyinyi yakibaraguze iki biba birangira mbaye nina mane kubwo navuga ati abantu barasaza avuga tanga ntabwo bizahura Ugonjeni nimba njeo nimba nguvu ni wambaya mapeti ndakunda mnyuhuri Uituri zukuri Nisi nimba wambaya mpilu sangu nda mnyanguri ijiti Nga zana naguchi ni wazi wakati undikanyo kubite pijani wa meza vitu Tukiri chikuri kiyo Ivuze ngo chino chini chokuba mu Rwanda buri muntu wese ushobora kumubona ko yaba ari mu nshingano gituma abantu batakora ngubuzo batakora ayo makosa nyine ya hato na hato batuma nyine bituma buri muntu wese yashaka kuvuga ibintu ashaka atabivuga yashaka gukora ibyo ashaka tabe kuko aba yikeka avuga cyo ijya sebwa tujyawe ntago yagize ariko ubwo ni ibibi none se ibi ni ibintu bibi nyine nicyo kirugaga bakubwira ngo nimba se ngiye nimba ndimo nditegurira akantu havuga ati bese ntabwira ujya ngo tugakura neza sinza gusanga ari we nyiri igihugu bitinyanye ati ko nari ngiye kubona kwimwera urumogi cyangwa tujye kwicira umuntu abarundi bagabo batanu baraza bagafata ikaritsiye yose yego bakayijegeza uko bashatse niyo mbona ikibazo kirimo ahubwo ubwo nane ngo wafata abagabo batanu ngo mugiye gukora ibi ngibi nta akavura n'umwe uvuga ati ugikora ibintu nk'ibi mugiye gukanya kandi bakubwira ati ibyo turabibona bitari mu nzira nziza so guys ngira ngo muri kubyumva wenda no mu rundi twiganirira garavuga ibintu mu mazina yabyo nyine byose ati mu Rwanda bwo wicaye nyine umuntu ugasanga ni maneko wawe ibyo bintu ntago ndibuze kutinye kubitambutse cyangwa se kubibumvisha kuko mu byukuri ibi ni bya mbindi nababwiye ngo icyo twakita inzego zibanga z'u Rwanda inzego z'umutekano z'u Rwanda zikora ku gipimo kirenze uko umwanzi we yabitekereza reka nkoreshe iyo context kugira ngo babyumve neza hari ejo bundi gitero cyagabwe i Burundi ubutasi bw'u Rwanda rwamaze kuvumbura yuko gishobora kuba ari igitero bahimbye kuko bavugaga ko abakigabye bavuye mu Rwanda ubwo rero biraza guhuza n'umuntu bwa buhanga bwo inzego za manije guhuza ubutasi cyane rwose kandi ukomeye se nigeze no kumva sinzi sizana nigeze kubyumva bavuga ngo ngaba ngo Burundi bwa bwatanze abasirikare ngo baze gufasha Kongo muri 23 ngo banze kujyayo ngacha bafunga ngacha bafunga yarabafunze ndashimye aho harimo bwenge yarabafunze umusirikare umusirikare aba umusirikare ngo mukoreshe mu nyungu zawe cyangwa umusirikare agomba gukora igihugu nyine 243 none umva nta kibazo kirimo umuntu w'umugabo arafunga umusirikare se kibazo Nufunga abasirikare 200 ubwo gihugu cyasigaje gishunzwe nani funze 243 none kirasigaje gishunzwe nani kaba kabaye nyine kayira ngiye numara yini nabo narenza unye niyo ugena iyo washaka kumbwa nabikubwiye ariko ngiye ntago wambwira ubuze bagame yafata abasirikare 200 bafunze cyagorana kandi sinzi ko n'abasirikare bagira muri 200 bajya gukora ibara cyangwa ikitwa ibara na cyane ko bariye mu byukuri ku Rwanda rwanjye afite inyungu ntago byo baka ubundi kagame cyo mu Burundi nimbe ikintu nta nyungu gifitemo acyakora agikora gishaka mwiki cyangwa se niba ntacyo biraza kumara igihugu nyine bise abagikora gishaka mwiki cyihorera so ngira ngo ngayo ngo kureho ntago turibuze gutindana n'uwo mushe nereka mu byukuri nifuje kuganira n'umwe mu barundi ndakomeza kugenda ganira n'abandi batandukanye mu bice bitandukanye kugira ngo dukomeze gusangira ubuzima bwa bwite se bimeze se abo bambutse umupaka bakaba bari mu Rwanda ni bande se kuko ndayishimiye nk'uko uvuga yuko ngo batozwe igisirikare batozwe kwica uyu ni umwe mu bakabaye bajyamo kuko ni umwe mu basore nabonye bafatitse bagaragara b'abarundi baba bari kuri ubu butaka mu Rwanda n'abandi nizagirirwa mu gishobora kugira impano nabo tuzatuganira aho bishoboka mwabyumvise ko mu byukuri nyine tuganiye nk'umunyamahanga we ntigeze avuga ngo ntagira gute gusa nikeza ko nani kiyavuze cyasesereza cyangwa se cyatuma mu gate hano bimeze gutya ni ukuri kugaragara ibyo abona ku muyobozi w'igihugu cy'abati yaba byarimeze gutya byaba ari byiza kurushaho so ibyo byose ngira ngo muragenda murushaho kumva ubuzima bwite bw'ibihugu byacu duturanye se kuki iki gihugu gifite impunzi muri iki se kuki izi mpunzi zitwa gutya se kuki zishinzwe ibindi bintu nk'ibyo se kuki umubano mubi hagati y'ibihugu byombi ukomeza kugenda uzamba nyamara abaturage mu byukuri bari inyuma bagira bati twakifuje yuko umubano ugenda umera neza cyane rivisi reka ngushimire rero
kandi nizere yuko wenda reka dusenge wenda turebe yuko ejo cyangwa ejo bundi mu byukuri umutekano wazagaruka yakishimye umusore kuri kavukire ko mu mazina tubwita harimo igihugu tutavango ni igihugu cy'amatanuruki igihugu cy'amatanuruki ndacyane yuko nikeza ko ari giye wende ejo byazatungana ndashimira ka ganduka akavuga ati noneho nabyubwoka reka tuyobore igihugu mwese n'umuntu n'umwe abantu bose bari kubabwira ngo arahaze we ngo n'ibyibice wabibwiye umunyarwanda hano ubimutuke gusa bate bakubaza rero ukuntu mutandukanye wabisobanura wabisobanura byagora Amerika mwese muntu uzaho navuga muzi narunaka iyo umuntu uragiye kunyita ikintu ugiye ahubwo igihe izo forum ndi mugufi niyo cyakanye izo forum bibaze kubura bo aho ntabwo neza gutinya kuvuga ko harimo ubugoryi harimo ubugoryi biri no mu mpamvu buzituma iterambere rya bimwe muri ibihugu nka Congo ifite amabuye ifite iki nayo rero buri rero kubyigana no Burundi ku myanya ya nyuma y'ibihugu biri mu bukene kandi bafite amabuye muri Congo ariko naho bari kwica abitwa ko bari mu bwoko bw'abatutsi nyine baba bajonjemo bari barabatwikira goma n'ibindi bitandukanye so baturage bo mu karere k'ibiyaga bigari impamvu mba nifuye gukora ikiganiro nk'iki kirimo n'ukuri kwinshi muze kwihangana mu cyakira uko kimeze mu kore n'isesengura ryanyu ariko icyo mba nifuje ko tuganiraho no uburyo bwo kumenya ngo dukeneye iki nk'abaturage dukora iki nk'abaturage bo mu karere k'ibiyaga ese kuki abarundi bahungiye mu Rwanda bamwe batifuza gutaha ese kuki bamwe bagira ati tubonye iterekeza atari mu gihugu cyacu byaba byiza abandi bati bikunze tugasubiraho nabo byaba byiza akurusha ahubwo nakomeza kugenda nganira n'abandi batandukanye kugira ngo turebe niba hari gahunda zitandukanye tukakomeza kugenda tuganira kugira ngo turebe uburyo ibintu bijya ku murongo cyo tuba twifuza kandi dushaka ni ishya n'ihirwe n'amahoro hagati y'ibihugu byombi anandayishimiye bakomeza kubwira bati kuko wahindutse wagiye ku murongo twifuza tubona mu bindi bihugu biteye imbere nawe ndi bizagenda imibonano neza cyane reka ngushimire turasubira ubutaha Imana imurindikane bishimiye blessings of our blessing.